Ikirenga yagarutse igarukanye inyongera ya 300% buri munsi. Umunyenga buri kajugujugu kujyana muri hoteli y'agatangaza ukarama amajoro 2 n'uwawe. Ndetse ukaba wanatsinda amamiliyoni menshi buri munsi. Kanda akanyenyeri 141 akanyenyeri 1 urwego ugera ku muhigo w'umunsi bityo wihesha amahirwe. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Airtel, umuyoboro wa telefone zigezweho. Turagarutse nanone ni kuwa gatanu tugiye kwinjira muri weekend hamwe na promotion yacu ya Ikirenga, ariko iyi weekend iraryoshye cyane. We ntubizi ukuntu iyi weekend iryoshye cyane rwose. Tabyiyumvamo. Icyambere ugiye kwinjira muri weekend ufite cash zawe, ako banza nyibutsa amazina yawe. Banyita Gatete Olivier. Oya, nitwa Gatete Olivier. Nako witwa? Nitwa Gatete Olivier. Ariko banyita ko ari bariho bampamagara. Oya, buriya niko witwa. Hanyuma ukabukora iki? Musanzwe nk'abagenda umucuruzi. Ukabutuye? Ntuye Kagugu. Ukaba wubatse? Ndi umusore. W'imyaka ingahe? Imyaka 30. Ibintu byose bitubikubita hasi ku buryo ufite gahunda hita gushakisha cyane kugiye kuba miliyoneri. Okay, hanyuma rero abakozi bacu ngira ngo ntago tubagezaho ibyiza gusa biva muri Airtel. Dushobora no kwibutsa ntagakora uziga hari muri iyi minsi. Ushobora ku muri iyi minsi ari ku buryo kishobora gukorana na Airtel ukaba umiliyoneri. Mubaka kanya nanjye kuri uyu munsi wa gatanu. Kandi iyo ufite amafaranga ujya mu bintu byose ushaka. Yishaka. Ubushatse nawe ejo kuri stade rwose wajya ukajya kwirebera match. Nubizi se? Nani mugora ndafata kamwe. Urafata kamwe. Iyo nashaka gufata tubiri. Kamwe ngo kisha umugabo hahanda hano ntazi. Okay, aha rero ni kuwa gatanu turi kumwe na Olivier agiye kwifatira amakashi yiwe ngira ngo ndirwa nkubwo ko ubigenze. Ndayabona ariko ko ndi ubigenze. Ntago bizi. Tabise. Egera hino nkwereke. Ngiye ngo uburenganzira wundi uyafate dore taza no kurwara umutima wibaza uko bimeze. Sa nkuhagararamo hagati na hagati aho. Aya mafaranga yose na yawe. Ayanje. Yose na yawe. Wemerewe kuyatwara. Ariko kubera ko afunze ntagakira ntagara yawe, ntago ari yaba yawe. Ubarafungiranye. Kuvuga ngo icyo usabwa twaguhaye umwanya wo kugira ngo uyacishe mu yakuremo uyashyira hariya hirya. Ubwo yiri buvanemo hano ni ari bo barayawe. Ufite igihe cy'amasegonda 45. N'abandi niyo twabahaye. Urumva ari tayari dutangira ubunyene cyangwa ndi tayari kabisa. Okay. Ahanga hagenda hafata ntugire ikibazo cyaho. Amasegonda ndayakurebera ntuyatekerezeho wowe gusa ufate kaje utware. Yego. Okay. 1 2 3 Gende. Twatangiye. Umva sirama gategi. Imutisha nutinda amasegonda aragushirana. Wowe urimo gutinda amasegonda ntabwo atinda. Gutyo kabisa ubwenge bwinshi cyane. Gutyo amasegonda abaye 33 ihutisha. Utyo kabisa utyo jana. Gira vuba urimo gutinda amasegonda yarimo kubara ntabwo yagutegereza. Gira vuba amasegonda abaye 20. Gira vuba ihutisha kabisa amasegonda abaye 15. Do amafaranga ugiye kuyasigira muri yose. Gira vuba dore ndagufasha nanjye yikura muri yose ndagusekura hano. Gira vuba amasegonda abaye 5 rwose. Dore amafaranga ugiye kuyasigira amasegonda abaye amasegonda agiye kurangira. Amasegonda 0 stop. Urumva bimeze bite umutima wawe? Kagufasha. Bimeze neza. Wegeje hejuru yose ataza gusubiramo. Nayanje. Nayawe rwose ayangaye. Okay, reka tubanze tuyabaye mu kanya gato ariko mbere yuko tubara amafaranga. Ese kurimo kujya kure urimo kwitaza ntabwo ushaka kongera. Ndondera musigiye ariko ntacyo. Ntabwo nari gusigarira aho ngaho. Ntabwo nari kwima. Okay. Mbere yuko tubara amafaranga reka tubanze turebe hari abanyamahirwe dufite abagomba kujya Rubavu mu cyumweru gitaha dufite umunyamahirwe uzaza gufata amakashi yiwe kuwa mbere reka bose tubanze tubahamagara hanyuma duhite tubara amafaranga cyangwa ashaka tubanza kuyabara. Oya bazuri abanyamahirwe. Tubanze tubahamagara umenye nawe ubwawe ukuntu byakugwiririye. Okay.
nkuko rero tugenda tubivuga iyo umuntu yamaze kugira amafaranga uba ushobora noneho kubaho mu buzima bw'abanyamafaranga apana okay ushobora kuba udafite amafaranga ufite amadolari yagize gute ariko yose arishyura yes noneho rero iyo uyafite ushobora gutangira kubaho mu buzima bw'abanyamafaranga niyo mpamvu iyo umuntu yamaze kubona kashi hano igikurikiraho dukora niki ni ukumuha ikiruhuko cy'iminsi 2 we bitavuye muri ya mafaranga yatsindiye ahubwo bivuye mu mafaranga ya Airtel ariko tukakwigisha uburyo noneho nyuma yaho utangira kubaho mu buzima bw'abanyamafaranga no kuvuga ngo icyo tugiye gukora tugiye kureba muri babandi bose twahamagaye mu cyumweru cyashize kugeza ku munsi w'ejo ubwo nawe nimero yawe iraza tekereza ninguhamagara uhagaze hano ukuntu biri bugende uranyita batuvugane iri off kibazo ariko turareba nimero yawe nigeraho uhita userebura okay ama nimero yacu yose ngira ngo murabibona uburyo ameze hariya ni babanzi babashije kugira amahirwe yo kwegukana amafaranga ahangaha reka dusabe kugira ngo azunguruke yihute no kuvuga ngo tuba dufitemo 2 bajya Rubavu abo 2 bajyana n'umuntu bishakiye buri umwe wese ajyana n'uwashaka ikirenze kuri ibyo tukatanga n'amafaranga 100 ku ruhande yo kugira ngo handi utekereje kugira ngo ujye hanze ya hotel twishyuye utaza kubererwa nabi kandi abo dushaka kutangira gukorera ku yawe yes ama nimero rero arazunguruka nkuko mubibona hagarikira kuri uwo nawe tumwihera amahirwe yes nkuko mubibona umunyamahirwe wacu afite 07 3 7 0 3 9 igitangaje hose tuba twarabahamagara ariko nta numwe tuba twibuka izina rye Allo Mwiriwe wafashe ukambira amazina ya tukabyihutisha hanyuma nkahita nkubwira indi nkuru nziza ntugira nk'abo François harya François uherereye he uri Karongi aha François rero ya mahirwe yandi twakubwiraga ko ashobora kuzagusekera nanone aragusekeye ndajya nkubwire ko nanone wegukanye wa mwanya wo guhabwa cya kiruko cy'iminsi 2 Okay François tuzaguhamagara noneho tukugezeho tukubwire igihe ugomba kuzira tukubwire n'amasaha ugomba guhagurukira ikindi ubupango wo muzajyana nande kirazira nta mushiki w'umuntu barara mu cyumba kimwe se uratubeshye turagufashe uwo mushaka mu byumve kimwe sawa aratubeshye ngo azajyana mushiki we ntabwo bishoboka se bazarara mu cyumba kimwe uzajyana mushiki wa mukarara mu cyumba kimwe ku myaka yanjye ntabwo bishoboka ku myaka wapi kitse mukiri aba bebe ariko birashoboka nanone nta kintu biba bitwaye nuko naganiraga ngira ngo ubu ngo no wa mbere reka tubanze turebe nanone undi uri bukurikireho nuwuhe nanone araza guturuka muri babandi tuba twarahamagaye ni ibintu byoroshye cyane ama nimero abazunguruka hariya tukahita dufata yo duhagarikiye akabari duhamagara okay ngira ngo murabibona hagarikira kuri uwo nabagendero bava banze yumve akarusho ku bantu noneho bari buhaguruka no munsi barahagurutse bagiye Rubavu ngira ngo muri kubibona nimero reka tubaze tumuhamagane nawe kwanza 07 3 5 8 00 29 akarusho ku bantu bagiye kujya Rubavu bagiye kugenda baryohewe cyane no kuvuga ngo allo Mwiriwe allo Mwiriwe neza amakuru ni meza wamfasha ukanyibutsa uwo tuvuga no wari we uranyibuka sabwa Jean Paul inde Jean Paul
Jean Paul kuri uyu munsi rero nanone wongeye kugira ya mahirwe yo kuba uzerekeza Rubavu ugiye guhabwa cya kiruhuko cy'iminsi 2. Ni byiza cyane iyi nimero y'umuntu ayibonye ahita yumva ko ari iy'amahirwe. Iyi nimero ihawe umugisha. Maze kuyimenya kabisa. Okay, hanyuma musabwa ubuteguro wo muzajyana kuko wemerewe kujyana n'umuntu umwe wihitiyemo. Hanyuma ukagenda ugafata ikiruhuko cy'iminsi 2. Okay. Sawa ngaho tuzaguhamagara no tukubwire umunsi ugomba guhagurukira aho ugenda. Sawa murakoze cyane. Yes, abanyamahirwe bacu babiri nabo ngabo warutegereje kubona yuko nawe yawe iri bujyemo nayo yari iri muzazungurukaga ariko iyo duhagarikiye nyine niyo ihabwa amahirwe nayo ndamubwira ukuntu abagiye guhaguruka uno munsi bagiye kujya Rubavu hashyushye kubera ko ku cyumweru hazaba ariyo match nukuvuga ngo cyane neza atangira isatangirejo ariko nawe urabyumva bashobora kuzenjoyinga kureba yes. Hanyuma reka tubaze turebe dufite umunyamahirwe nawe ugomba kuzaza gufata amafaranga ye ku wa mbere ariko nawe ntituramenya uwo ari we. Tubaze tumurebe ariko reka tubaze tubara amakasha. Reka tubaze tubara amafaranga kuko ndabizi ubu ngubu no kwibaza ngo nangahe natwaye. Okay. Airtel, umuyoboro wa telefone zigezweho. Aha Olivier tumaze kubara kashi zawe. Usanze bimeze bite? Aza bimeze neza cyane. Ako buri twaguranye ukaza ugahagara hano ngiye nkigira hari. Karakara. Natwara bitari bijyanye n'ibyo byivi kandi nibyo nakoreye cyangwa n'ibyo Imana yamaye. Oya njye ndumva si. Twagurana se. Mbona twagurana nta kibazo. Reka mpagarara ngaha. Okay. Aha, wegukanye rero amakashangana gute turayabaza usanga ufite angahe? 1,000,060. Nabi. Mukopeze? Ndagukopeza mu kanya. Ndaza kugukopeza mu kanya. Ngira ngo rero umuntu ashobora kwibaza wowe ushobora kuvuga uti se byagenze gute kubera iki mu manimero yose ya Airtel ari ngewe ejo byagezeho. Ngira ngo wenda hari uburyo twabanje gukoresha duhitamo abanyamahirwe babiri bazerekeza muri Rubavu. Buriya muri zira nimero ni yawe yari irimo kuko nawe wahamagaye mbere yuko tubafata. Donc dufata amanimero twahamagaye mbere kugeza kwa gatatu. Ni yawe rero ibirimo. Ubu rero icyo tugiye gukora tugiye kureba umunyamahirwe wundi ugomba kugukurikira uzaza gufata amafaranga yiwe ku wa mbere. Urumva ibaza uburyo we waraye utekereza ngo ejo nzatwara ngahe. Ahita wibaza ngo dukuntarara kwa gatandatu ku cyumweru umutima umurya mpaka ku wa mbere. Azari muri antrenamo. Aha. Yes, reka rero turebe ngira ngo bimaze kumenyerwa ni ya manimero n'ubundi dukoresha yayanda bayahigura umuhigo icyumweru cyose ku munsi wabanjeho. Donc abantu baba bafite icyo bakoze abubahirije ibyo basabwa kugira ngo baba abanyamahirwe bacu. Ngira ngo muri kubibona amanimero yose uburyo arimo kuzunguruka. Aha ngaha tureba muri babandi bose bari ku murongo wa Airtel akaba yarahiguye umuhigo we. Hari uwo baha umuhigo w'igihumbi, hari uwo baha umuhigo wa 300, hari uwo baha 3. Donc batanga umuhigo bikurikije amafaranga n'ubundi ukoresha kuri telefone yawe. Reka turebe rero ninde uno munsi wa none ariko mbarira. 1 2 yego 3 kwa nyine 3 karabaye sibyo tumenyere 1 2 3. Yes, ubwo gufatiye kuri nimero ya Airtel. Stop. Ni ibintu byoroshye cyane hanyuma umunyamahirwe wacu tumuhamagare nawe twumva haherereye kugira ngo azaze kwifatira amakashi yiwe. Yes, umunyamahirwe wacu no musi afite 073 5 yego 5 6 yego 4 Katurebe ninde bimeze biti. Ko telefone se mbona ntazi ukuntu bimeze ko. Taba yewe. Kandi wabona ariho yanga kwitaba muri weekend akazanga kurya amafaranga ngo nta yandi afite. Allo? Yego. Mwiriwe? Amakuru. Ngewe guhamagaye nitwa Liliane.
nkaba nkora muri Airtel. Wamfasha nawe ukambwira amazina yawe? Allo? Oui, wamfasha nawe ukambwira amazina yawe? Bahita Nigiri Madame. Nigiri Muhwe Damien. Ukaba uherereye he? Ubundi ku Kinamba. Ku Kinamba? Nambuze ibinamba biri mu mujyi ni byinshi. Ibinamba biri mu Rwanda ni byinshi, uri ku Kinamba cya hehe? Damien, turi muri promotion ya Ikirenga muri Airtel. Hari ikintu waba uyiziho? Uyiziho iki? Harimo ibihembo? Harimo nk'ibihe? Yego. Okay, ndagira ngo rero nguhe inkuru nziza rwose iri butume winjira muri weekend neza cyane. Ndagira ngo ubwire ko uri umunyamahirwe wacu wo kuri uno munsi wa gatanu, aho uzaza kwifatira amakashi yawe ku wa mbere. Cyane rwose se nyambeshye. Angahe? Bizaterwa nayo uzaba ushaka. Twe tuguha miliyoni n'igice ukayitwarira. Ubwo iyo twaye make asigaye turayasigarana. Bizaterwa nayo uzifatiramo rwose. Ntabwo wari wakurikira uko abandi babigenza? Okay. Ubu ngubu ahantu uri ushobora kureba televiziyo? Okay. Nta kibazo tuzabikwereka nuhagera. Tuzaguhamagara kwa mbere tukubwira isaha watugereraho. Sawa sawa. Ngaho ukomeze ujye umugoroba mwiza, weekend uyinjiremo neza cyane kabisa. Sawa sawa, urakoze nawe bya hatari. Okay, Damien, ngo turakoze bya hatari. Urumva kwinjira muri weekend ufite inkuru nziza nta kuntu babisa. Hanyuma rero mbere yuko dusoza naguha ikimenyetso cyerekana ndetse kinahamya ko aya mafaranga koko ari ayawe wegukanye. Buriya tubivuze tutarabyandika ku kintu kiri ikirangantego cya Airtel, nta kintu twaba dukoze. Reka tukubwire ngo felicitation, kandi iyi ni intangiriro y'ibyiza muri uyu mwaka wa 2016. Merci beaucoup. Hanyuma tubwire abantu bose baba bakurikiranye ikiganiro ko buri munsi tuba dufite abanyamahirwe bacu, ariko tunabibutsa ko promotion irimo kugenda igana ku musozo. Nyaboneka, niba hari abantu muturanye batarasobanukirwa, babwire bagerageza amahirwe yabo, kuko ntabwo tureba igihe winjiye muri promotion, tureba yuko nimero yawe gusa yujuje ibisabwa. Hanyuma tukubwira ngo wowe utaratangira guhigura umuhigo wawe, icyo ukora ni kimwe: kanda akanyenyeri 141 akanyenyeri 1 urwego, ukore kuri yes, umenye umuhigo wawe umunsi, nurangiza urwanire kugira ngo wa muhigo wawe umunsi uwuhigure, hanyuma ku munsi ukurikiyeho nawe uzahamagarwe. Ikindi tubibutsa nuko kameme, niba uri umufana, garagaza ikipe ufana, ku munsi w'ejo uzagenda ujye gufana ikipe yawe, tubabwire ngo tuzabe gufana ikipe, hanyuma itangire idwinge. Hanyuma tubabwire ngo mugire weekend nziza, turabakunda, naho kuwa mbere. Ikirenga yagarutse, igarukanye inyongera ya 300% buri munsi. Umunyenga muri kajugujugu kujyana muri hoteli y'agatangaza, ukarama amajoro 2 n'uwawe. Ndetse ukaba wanatsinda amamiliyoni menshi buri munsi. Kanda akanyenyeri 141 akanyenyeri 1 urwego, ugere ku muhigo w'umunsi, bityo wihesha amahirwe. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Airtel, umuyoboro wa telefone zigezweho.